Hi, muraho neza abakunzi ba filime The Homeless Girl. Uzi se burya koko ngo akami ka muntu ni umutima we, kandi ngo Imana ikiriza mu kwiheba? Muri filime yacu The Homeless Girl, cyangwa se umukobwa utagira aho aba ariko wakunzwe n'umusore w'umukire, muri iyi filime ibintu bikomeje kugorana cyane, bigeze hahandi bavuga ngo Imana ikiriza mu kwiheba. Nyuma y'uko umuntu bita Alice yari ari mu byago bikomeye cyane, Lucky abashije kuba yakora akazi gakomeye ariko gashobora kuzamugiraho ingaruka. Nyuma y'uko mama Lewis yizeye uyu musore wacu ngo ni Lucky, akamuha mission yo kumushakira ahantu Alice atuye, ariko uyu mama Lewis atazi neza ko Lucky afata Alice nk'aho ari mushiki we. Uyu Lucky abashije kuba yayobya mama Lewis, yanga kumurangira ahantu Alice atuye, amubwira ko Alice yimutse, akaba yarimukiye ahantu hakure cyane. Guys, uyu mama Lewis bakomeje kumukina nk'abari gukina baro, kubera ko yari yamaze gufata mission nanone abwira Lucky ko agomba kumucungira Lewis ahantu hose ajya, abakobwa bavugana, aho mama Lewis ndetse n'umukobwa we Nana bo ku ruhande rwabo bifuza yuko uyu nguyu Tricia yakabaye akora ubukwe na Lewis, kandi nyamara Lewis afite umukunzi we, afite uwo yihebeye, ari we muzi nka Alice. Uyu Alice ari gushakishwa cyane na mama Lewis ndetse na Nana, ariko mama Lewis abo yari yapanze akazi ko kumushakira Alice nibo bakomeje kuba bamuyobya. Ikintu kiri aha ngaha abakunzi ba filime The Homeless bakomeje kugenda bibazaho cyane, bari kwibaza umunsi mama Lewis azaba yamaze kumenya ukuri kwa nyako, akamenya ko Lucky abana na Alice mu nzu imwe, amufata nka mushiki we, kandi nanone akamenya ko ibintu byose yabwiraga Lucky ngo ajye gucunga Lewis, umunsi mama Lewis azamenya ko ibintu byose yabwiraga Lucky, Lewis nawe yabimenyaga, abantu bakomeje kwibaza ukuntu bizagenda. Guys, aka ni akazi katoroshe gakomeje kugenda gakorwa n'uyu musore ngo ni Lucky, aho akomeje kugenda arwanirira urukundo rwa Lewis ndetse na Alice, mu gihe umuntu bitana nawe yamaze kuvumbura ko hagati ya Alice na Lewis bongeye gusubira mu rukundo rwabo, cyane ko uyu Lewis we yakomezaga kugenda agaragaza ko akundanye na Tricia, bari mu rukundo, urukundo rwabo rumeze neza. Ariko ibi ngibi nabyo uyu Nana yaje kuba bivumbura, yaje kumenya ko hagati ya Lewis ndetse na Tricia nta rukundo rwa nyarwo ruhari, ahubwo ari ubucuti busanzwe. Guys, ibi Nana yamaze kubimenya, ariko nta kintu na kimwe afite cyo kubikoraho. Uyu mama Lewis nawe ni nkaho yamaze kubimenya, niyo mpamvu yari akomeje kugenda ashakisha Alice hasi no hejuru, ariko Lucky nawe akaba yabashije kuba yaba intwari, aza kuyobya amakuru, aza kubwira mama Lewis ko umuntu bita Alice yamaze kuba yakimuka. Ese guys, ko Lewis afite amakuru yose kandi ya nyayo y'ibintu mama we aba ari kumukorera, ibintu bizarangira bite? Guys, bakunda kuvuga ngo ntawe utwika inzu ngo ahishe umwotsi. Lewis yakundanye na Alice, ariko ntabwo bashaka kubigaragaza, kandi amaherezo bigomba kuzagaragara. Ese nkawe nk'umukunzi wa filime The Homeless Girl, ni iyihe nama wagira uyu musore wacu ngo ni Lewis? Ese yemere atobore ukuri, avuga ukuri kwa nyako, katagomba kubana, katagomba gukora ubukwe na Tricia, afite umukunzi yihebeye ariwe Alice, kandi adashobora kuba yamureka? Guys, ahangaha inama zanyu zirakenewe, aho kugeza ubu ngubu episode y'uyu munsi yarangiye Alice abwira umukunzi we Lewis ko agomba kwita kuri Tricia. Buriya na Tricia afite ibibazo bimukomereye, akomeje kugenda abesha ababyeyi be, ababwira ko hagati ye na Lewis urukundo ibintu bimeze neza, ndetse bari gupanga no kuba bakora ubukwe. Ese uyu mama Lewis murabona atari kwivanga mu bintu bitamureba? Mama Lewis na mushiki wa Lewis muzi nka Nana nibo bakomeje kugenda bafata ibyemezo by'uko Lewis agomba kubana na Tricia. Ku neza cyangwa se ku nabi. Guys, ikintu twabasobanuye kimwe: nimba ukunda filime The Homeless Girl, ukaba utegereje kumenya ukuntu ibintu bizaba bigenda muri filime yacu, turagusaba gukanda aho handitse subscribe kugira ngo episode zose za filime The Homeless Girl ujye uzibonera ku gihe. Numara gukanda aho subscribe, ugafungura n'akazogera, udukandire like, kanda hari like ku gakumwe k'ikiganza. Nubisoza, duhe igitekerezo cyawe hasi muri comment, ubundi whatever, buri kimwe cyose gikomeze kugenda neza. Bye bye, turabakunda cyane. Imana ikomeze ibarinde, ishire imigisha mu byo mukora byose.